Vera TV, imbaraga z'amasengesho. Radio, basirikare ba Yesu, lagarare ni mushikame. Utazatsindwa n'umwanzi we, bana b'Imana beza n'uburiganya bwa Satani yo. Basirikare ba Yesu. Agarare ni mushikame yo mutazatsindwa n'umwanzi we haleluya n'uburiganya bwa Satani yo kuko Imana araturwana ntabwo ari nk'iy'abambaye umubiri we hoya turwana n'abadayimoni we bana b'Imana beza n'uburiganya bwa Satani we kuko intambara turwana we ntabwo ari nk'iy'abintu nakwise Imana we turwana n'abadayimoni we basirikare beza n'imyuka yo mu kirere kuko intambara turwana halarida simarika brila someria grovaride katika jina lenye nguvu turabasirikare beza tugejwe mu maraso umwami wacu Yesu Yesu nawe muyobozi turabasirikare beza yemwe twogejwe mu maraso umwami wacu Yesu Yesu Vera TV imbaraga z'amasengesho.